Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe nange Natasha Kiza nibisanzwe niba aribwo bwa mbiruje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byo bakurukundo kugira ngo rusenyuke nubigende utabaye umwe mu bantu badukurikirana wibuka gukanda ako kazogera ndetse ukande subscribe kugira ngo ube umwe mu bantu bakurikirana iyi cyano yacu uyu munsi rero nabatsindiye mfite ibintu nshaka kugira ngo ngeze ku basore bahora banyandikira bambwira bati kwegera abakobwa mu byukuri kuri twebwe ni ibintu bitugora cyane ese niki twakora mu byukuri byadufasha kuba twabegera kandi tukabegukana kuko tuba twabakunze so niba uri umwe mu basore ufite icyo kibazo cy'uko wabonye umukobwa ufite ubwoba bwo kumwegera wifuza uti ni izihe nama nagenderaho kugira ngo mu by'ukuri mwegukane iyi video ni yawe ntugende utayirangije kuko ndaguhereza tips zizagufasha cyane mu gukoresha yes ikintu cya mbere burya iyo ugiye kwegera umukobwa ni nk'akazi mu kandi sibyo ntabwo upfa gusa kwegera umukobwa utari witegura so ni nk'urugero iyo ugiye gushaka akazi wibuke yuko akenshi ubanza kwiga nko ku kibazo uzi neza yuko barakubaza kugira wegukana ku kazi wibaze yuko akenshi witegura ukamenya uti kariya kazi gakorwa gutya na gutya ku buryo bakubajije ikibazo uzaba uri tayari so ni byiza rero no kwitegura mu gihe ugiye kwegera wa mukobwa wumva yuko uri muratinya dore uburyo ushobora gukoresha kandi bwagufasha ikintu cya mbere aha ngaha ushobora kwegera nk'umuntu mu by'ukuri kugira ngo umuganirize n'ubwo bwose mutaziranye ushobora kuba ari umuntu muhuriye nko mu isoko ugahera ku kintu ubona aho ngaho ukakiganiraho urugero cy'ibishyimbo byazamutse uti sinzi uburyo klima imeze uyu munsi you know ugashaka ikintu icyo ari cyo cyose kiragufasha gutangira ikiganiro kuri uwo muntu muhuye bwa mbere iki ni kimwe mu bintu bizagufasha cyane mu gutuma wa mukobwa uri kwitegura kujya kuganiriza mu by'ukuri n'umugeraho ntabwo bizakugora cyane kuko deja urumva niba waramukije nk'abantu batatu cyangwa bane mu by'ukuri niba ari umuntu wari shyi cyane udashaka no kugira ngo uganire n'abantu bitegereze ariko kuri ubu ngubu kuko uzi neza icyo ushaka ukagerageza ukaganiriza abo bantu bose bizagufasha cyane mu gutuma wegera uyu mukobwa ikindi aha ngaha niba ubonye uyu mukobwa you know ari urugero yicaye nk'ahantu aho hantu uhora wamubona urugero niba ari ahantu akorera you know noneho wowe ukaba ushaka kugira ngo umwegere ariko bwa mbere icyo ukora ni iki ni ukumekinga shuwa yuko mukuza amaso dabor kugira ngo umekinga shuwa yuko aguhaye n'iyo karibu kuko akenshi hari igihe abakobwa bakubona niba atakwishimiye ukabona yuko you know atangiye nko kugukunda ariko niba umwegereye ukamekinga shuwa yuko kuje amaso gerageza usekeho gatoya kugira ngo abone yuko uri umuntu muri makeya mwiza so uraseka ukamwegera wamara kumwegera muri makeya ukamuramutsa uti wiriwe nitwa Paul nkaba nje hano mu by'ukuri nkubonye wicaye ngira ngo muramutse kandi nkurangisha hari ahantu ushaka kugira ngo ungire niba uhazi urugero uti ndi gushakisha kwa kanaka cyangwa se ndimo ndashaka umbwire liberi herereye hehe cyangwa se you know isoko runaka so ushakisha ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umwegera kandi ukamubaza icyo kibazo ariko wakoze izi steps zose uko nzikubwiye wamurebye wasetse noneho wivuze izina kugira ngo amenye ninde umuntu bari kuganira nawe ako kanya ikindi ukamekinga shuwa mbere yuko umuvi iruhande umusigire akantu gatoya ka compliment uti wakoze cyane kuba undangiye cyangwa se mu by'ukuri nishimiye kuba nkumenye kandi nkunze uburyo wambaye nkunze uburyo you know umusatsi wawe umeze so gerageza umuhe compliment ariko ntiyinjire cyane hahandi uba wibanda uti ayo mataye yawe cyangwa se ubwo bwiza bwawe ubyihorere kuri ubu ngubu kuko ari inshuro ya mbere ahubwo uvuge ibintu mu by'ukuri ubona yuko yambaye cyangwa se afite you know ariko wirinde icyatuma uvuga ku bintu nk'ibyo bisa nk'aho birimo umutongo
mugihe uri kumuganiriza irinde kuba wamwegera cyane kuko nibuke yuko mutaziranye noneho mugihe uri kumuganiriza ukazukaza nko mu maso ye you know uri kumuganiriza umwegereye cyane abakobwa ntabwo babikunda sugerageza ufate intera ho gatoya nko muri iminsi urabona yuko kuba tutakiganira twegeranye cyane ya iyo distance iri hagati yawe n'abantu bandi kubera ikibazo cy'uburwayi bwadutse muri iyi minsi so ugerageze ufate nk'iyo ntera kugira ngo abone yuko ntabwo uri muri space sibyo mu gihe urimo uramuganiriza aha ngaha kandi wirinde kuba waguma aho ngaho uri kumuganiriza ikintu kirenze iminota ibiri ubwo bwa mbere kuko ndashaka kugira ngo usigire uyu mukobwa ikintu mu mutwe we kandi kizatuma mu by'ukuri amenya yuko mwishimiye so iminota ibiri mu by'ukuri irahagije mu kuba watangiza compliment wivuze izina ryawe aha ngaha niba mwatangiye no kuganira gerageza unasabe na nimero de telefone niba ubona yuko yabaye gentille murimo muraganira you know so bitarenze iminota ibiri kuri itanu mu by'ukuri biraza kugufasha cyane kuko iyo utinze ukamara nk'iminota icumi makumyabiri umuganiriza atangira kwibaza ati uyu muntu ni muntu ki you know aba yifitiye n'ubwo mbese muri makeya kuri wowe akazi kawe kano kanya nagatuma uyu mukobwa yumva yuko you know ari safe nta kibazo na kimwe afite ariko mutinde aho ngaho ya ikindi aha ngaha koresha ibintu bishobora kuba biri iruhande rwawe mu kuba wakomeza ikiganiro mbese mu kintu akubwiye ukagiheraho ukiganiraho muri makeya ikiganiro cyanyu ukabona yuko gihise gikomeza bitewe n'aho hantu mwari muri n'icyo kintu wahereyeho uganira noneho bitaguha opportunity yuko umuganiriza sibyo ikindi aha ngaha mu gihe uri kumuganiriza making sure yuko ijwi ryawe risa nk'aho rituje ridafitemo ubwoba uvuga ufite ikintu cya confidence muri wowe kuko akenshi iyo twegereye abantu twakunze usanga ijwi ryacu ritangiye kuzamo ya kubegera cyane so ni byiza yuko you know mu gihe uri kumuganiriza making sure yuko udafite ubwoba making sure yuko you know uri kumuganiriza umureba mu maso ntugire ubwoba kubera yuko you know ibintu byose biri easy cyane uyu muntu uri kuganiriza ni umuntu nkawe mu by'ukuri mbese mu mutwe wawe ikintu ukwiye kwishyiramo nuko umufate nk'umuntu w'inshuti yawe isanzwe kandi wibuke iyo uri kubaganiriza nta kintu cy'ubwoba ufite ikindi aha ngaha mu mutwe wawe niba ushaka kwegera uyu mukobwa ivanemo ko ataza kukwemera cyangwa se aragufata uburyo n'ubu ngubu kuko iyo wegereye umukobwa ufite ibyo bitekerezo yuko ataza kukwemera ataza kukwemera hari yuko mwakomezanya kubera sitati ushobora kuba urimo kano kanya akazi kawe cyangwa se ibintu ushobora kuba uri gukora kano kanya ugatangira kwicira imanza wowe wenyine so mu gihe warangije kwishyiramo ibyo bitekerezo deja umukobwa azareba iyo energy azabikubonamo deja yuko mu by'ukuri muri wowe nta cyizere wifitiye bimutume mu by'ukuri ataguhereza ayo mahirwe yuko mwakomezana so ni byiza yuko ugomba kubyishyiramo yuko no matter what umwegereye kandi ufite icyizere kiri ku rwego ijana ku ijana yuko nakubona ahubwo ari we urasara akumva aragukunze so iyo wishyizemo icyo kintu mu by'ukuri biragufasha cyane mu gutuma umukobwa nta kabuza akwemera ikintu aha ngaha cya nyuma nshaka kurangirizaho ni uko hari igihe wegera umukobwa kuko muri wowe ubifitemo icyizere cy'uko ushaka kugira ngo mukundane no mara wati ukumva yuko ntacyo utakora kano kanya kugira ngo mu by'ukuri bifate ariko umukobwa niba yarangije kukubwira ati mfite umu boyfriend cyangwa se mfite umusore turimo turakundana muri iyi minsi kuri wowe ntiwicire imanza uvuga uti so kuko anyanze ni ukuvuga yuko hari ikintu kitagenda kuri njye oya siko bimeze ni ukuvuga yuko utakwiye kumva yuko niba kwangiye ahandi ho hose biraza kuba ari the same so nubona yuko bitamurimo
uzamusubize umwereka yuko ufite uburere kandi yuko bitagucirira ishati uti mu byukuri byanshimishije cyane kuba nakuganirije kuba nakumenye muri uyu mwanya mutoya tumaranye uti ugira umunsi mwiza cyane kandi nkwifurije ibyiza you know wikomerereze urugendo rwawe kuko niba utamubonye kano kanya making sure yuko ejo cyangwa ejo bundi harundi uza geraho kandi uzabukunda nkuko nawe urimo ishaka kano kanya. So ndumva ari ubwo buryo bworoshye wakwegeramo umukobwa ari yo nshuro ya mbere umubonye kandi ibintu byose byagufasha cyane mu kuba wamwegukana. Yes, waba ufite ubundi buryo bundi ushobora kuba wakoresha uwe musore ndabizi yuko mufite uburyo bwinshi mwegeramo abakobwa ushobora kuba ufite ubwagufashije wagusangiza hasi muri comment ukatubwira niki ashobora gukora kandi cyamufasha ikindi waba uherereye hehe muri iyi minsi ndi kubona comment nyinshi cyane ariko abantu banjye sinzi aho baherereye aho waba uherereye hose nyandikira ijambo aho hasi muri comment igihugu uherereyemo kugira ngo guys amazina yanyu benshi maje kubamenya ariko aho muherereye akenshi simpazi nyandikira igihugu uherereyemo kugira ngo menye naho uba muturuka yes Imana rero iwakomeze cyane aho muri hose turi kumwe ciao bye bye.